wakoze cyane ndanezerewe cyane kugana n'abantu banje kandi pe Imana ikomeze kurinde wakoze cyane kudufasha cyane kuri radio ya Kisoro FM kandi nshimira n'abantu ba management ya hano biyari muri kudufasha cyane abarinzi ba gospel gukora ubutumwa tukabugeza ku bantu mu rugo tuyamba cyane. Yes, katura senga nato kujenga imani kongera amavuta ukomeze mono kwikorera. Wakoze cyane. Yes. Abantu batwumvirije biyare nabo bakumvishe mbere. Yes. Wankoreye ibyo nari nshaka. Neza neza. Wakoze cyane. Imana ikomeze kurinde kandi guha imbaraga nyinshi. Ukomeze gukora. Ijambo ryayo dukomeza kurigeza ku bantu. Amina, amina. Katura senga kujenga imani gushoboze mu gihe cyose ubiye ku ishuri. Wakoze cyane. Yes. Kare kare. Kare kare.